Ndabasuhuje mwe bakunzi bacu, mwe mudahwema gukurikira Jado Tech 10 Official. Igihe nk'ibisanzwe tugiye kubana muri kiganiro, nitwa Jado Tech. Aka kanya rero, nk'uko mubibona, ngiye kubereka uburyo ushobora gucecekesha cash power yawe mu gihe yaba isona ikakubangamira. Hari abantu benshi iyi sono yo muri cash power ibangamira. Aka kanya rero nibyo ngiye kukwereka kugira ngo nawe ubyikorere, mu gihe byaba bikubangamiye ujye wikuriramo izo sonne cyangwa se ucecekeshe iyo cash power mu gihe utifuza ko yaba igusakuriza. Rero biroroshye, ikintu wowe urakora, ugiye kuza ukande kuri 6, ukande 1, ukande 6, ubundi wemeze kuri kano k'umutuku. Aho wemereza ni kuri kano k'umutuku, urakabona neza, niko ukandaho ukemeza. Ubundi uhita uza ukande kuri kano k'umutuku, utegereze bibe success. Nimara kuba success, urumva ko yacecetse. Hari igihe bimara akanya gatoya bikongera bigasakuza, ariko urumva. Ko kugeza ubu noneho itakivuga. Rero ubu ni uburyo bwiza wacecekesha cash power yawe igakora idagusakurije cyangwa se itakubangamiye, kuko ubwo rwose isona abantu benshi bakumva ni ibintu nyine babangamiye. Rero iyi video nizeye ko igufashije, ni ibintu byoroshye nawe wabyikorera. Ikindi, ubu ni uburyo bukora kuri cash power za Sunrise, ariko muri iyi video ndabahereza, ndabashyiramo n'uburyo ushobora guhagarika andi sonnerie z'andi ma cash power yose bitewe n'ubwoko bwayo. Dufatiye urugero kuri yitwa Sunrise, ariko n'izindi zose hari uburyo ushobora kuzicecekesha ntizongere gusakuza. Sasa rero mwakoze gukurikirana iyi video, murumva ko kugeza ubu itakivuga, byamaze guceceka, ntabwo tucyumva rwa rusaku. Hari igihe isakuza umuntu akaba yanavuga ati nta muriro urimo, ariko niyo urimo iyo ishaka gusakuza irasakuza. So rero ni gutya babihagarika. Mwakoze gukurikirana Jado Tech 10 Official. Nimba video wayikunze, yihe like, wibuke no kwisharinga, kandi nimba utarakora subscribe, wibuke gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro by'ikoranabuhanga bigezweho, kuko kuri Jado Tech 10 Official ibyo mukeneye byose birahari. Sa mwakoze cyane rero, nagaruka Jado Tech iwanyu, ndabakunda cyane, bye bye.